umaze igihe ufite ubwoba, umaze igihe wihebye, Imana yaraguhamagaye, ariko muri uyu murimo duhuriramo n'ibigusha, Imana yaraduhamagaye, ariko hari ibiduca intege, Imana yaraduhamagaye, hari ibitwitambika, ariko muri uyu mugoroba niwakire marayika, agufashe muri uru rugendo, Yeriko ikuri imbere iraridutse mu izina rya Yesu, Yeriko ikuri imbere si ikibazo, kuko mbere yuko ubona Yeriko, hari marayika uri imbere ya Yeriko, abanyumvise mutere haleluya, Yeriko, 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 buri wese aba afite Yeriko, buri wese aba afite Yeriko, Yeriko iri imbere ya Nyirapasika, nawe ufite iri imbere yawe, naringize ngo nguhanurire muri uyu mugoroba, wowe waje muri iki giterane, wowe waje imbere y'Imana, ntiwongere kugira ubwoba, ntiwongere guterwa ubwoba na Yeriko, burya mbere yuko ubona Yeriko, hari marayika utari usobanukiwe, ariko iri joro nkwifurije gusobanukirwa na marayika, buri wese nahaguruke, atere haleluya twakire marayika. Naringize ngo mbabwire ibintu bine bituma Yeriko iriduka. Ibintu bine bituma Yeriko iriduka. Bibabwire turacyari kumwe, abo turi kumwe mugire gutya. Icya mbere ni ugusenga ubudasiba. Gusenga ubudasiba bituma Yeriko iriduka. Muvuge ngo amen. Umwanditsi aherutse kwandika arandika ngo yemwe abibutse Uwiteka. Ntimukagire gute? Icya kabiri ni ukwizera. Ijambo ryavuze ngo hahirwa uwizeye, kuko ibyo yabwiwe n'Umwami Imana bizagira gute? Iyi Imana twicaye imbere ni Imana itabasha kubesha. Imana twicaye imbere ni Imana isohoza amasezerano. Upfa kuba uyizeye gusa ikura ibishoboka mu bitari kuzashoboka. Iyo uyizeye helayise bituma Yeriko iriduka, cyane ko muri uru rugendo imbere hari ibyo tutiteze, hari Yeriko kandi Yeriko buri wese aba ayifite, ariko turashimira Imana irusha Yeriko amaboko. Icya gatatu ni ukumvira Imana. Umugabo witwa Aburahamu yigeze ahamagarwa n'Imana. Iyo usomye mu gitabo cy'Itangiriro usanga ngo Imana yaraje kumugerageza ishingiye ku bumwe bafitanye. Burya ntabwo Imana ikubaza icyo itaguhaye, ahubwo ikubaza ibyo yaguhaye. Kandi burya Imana ikoresha umuntu bitewe n'uko yamuhamagaye. Ubanza mutanyumvise. Ntabwo Imana yakubaza icyo itaguhaye, ahubwo ikeneye ko ibyo yaguhaye ari byo wifashisha uyikoresha. Muvuge ngo amen. Uyikorera. Aburahamu Imana iramuhamagara, ariko kandi ngo yari ije kumugerageza. Iramubwira ngo Aburahamu, ndashaka kugira ngo uje kunambira umwana wawe. Aburahamu ati Imana, uyobewe ko ari we gusa mfite. Imana iti n'ubundi singubajije benshi, ngubajije umwe. Aburahamu ati uyobewe ko namubyaranye na Sara. Imana iti ndabizi, ndamushaka. Aburahamu yibuka ko igisubizo kitaremeye kurusha utanga ibisubizo. Aha agaciro itanga igisubizo, aravuga ngo nkwiye kumvira itanga igisubizo, kuko igisubizo cyapfa cyangwa se kikarangira, ariko itanga ibisubizo ihoraho. Aravuga ati nubwo uyu mwana namubyaranye na Sa, ariko gutandukana n'Imana natandukana na Sa. Aburahamu akora balance, asanga ineza y'Imana iremeye kuruta icyo yatanze. Ndi ku ijambo rivuga ngo kumvira Imana bituma Yeriko iriduka.
akura balance asanga umwana wa mubyara ariko Imana ntibyarwa ahubwo irabyara ahubwo ati ndabizi Imana niyo yampaye umwana sinkwiye gufata uyu mwana ngo murutishima ahubwo nkwiye gufata Imana kayirutisha umwana kuko Imana izana abana ariko umwana ntiyazana Imana aravuga ngo uwite ndakumviye ngo aja gutamba kubera kumvira Imana agezaho Imana yamubwiye Imana yanyuranyije amaboko itanga igitambo umwana aragaruka icyakane gituma yariko iriduka n'uguhora uzirikana ibyo Imana yakoze muvuge ngo amen guhora uzirikana ibyo Imana yakoze Imana tuyirebera mu byo yakoze wijirebera mu byo itari yakora uravuga ngo ibyo yakoze binyemerera kwizera n'ibyo itari yakora izabikora muyikomera amashi aha twasomye ni igihabisiraheli bari bayobowe n'umugabo witwa Yosua cyane ko Yosua yayoboye abisiraheli Mose amaze gupfa Mose ni w'Imana ahamagaye ishaka kumukoresha ngo ayobore abisiraheli abahanga bavuga ko Mose Imana yamuhamagaye imukuye kwa Farao kandi Mose uyu yize amashuri y'ubupfumu ni nacyo cyatumye Imana imuhamagara imaze kumuhamagara imukoresha ibijyanye n'ubu niba ndavuga ngo maje sinzi niba murabyumva imukoresha inyuze mu bupfumu muribuka ko Mose Imana imuhamagara yafashe inkoni inkona ihi Imana iramubwira ngo irambike hasi inkoni ihinduka inzoka mu yandi magambo Imana ihamagara Mose yamukoresheje inyuze mu byo yize ntabwo Imana yagukoresha itanyuze mu byo wize ndashimira Imana imenye itangiriro rya ikamenya nihere Imana izagukoresha I elema again sifai grain igukoresha shinyuze mu byuzi kugira ngo iziheshe icyubahiro ariko yagukoresheje muvuge ngo amen hanyuma Mose ahagurukana n'abisiraheli Mose abahanga bagwa ko mu bantu bapinzwe cyane basuzugwe cyangwa se bagapingwa Mose yabaye muribuka ko Ige kimwe uwitwa Biram nakora na detan ngo bigeze babwo batari komo uzahora uvugana n'Imana wenyine kubera iki twebwe Imana itavugana na mbese ubundi kubera iki ari wowe yatoranije utazi kuvuga kubera iki itatoranije abantu ndabatangariza ko nubwo Mose atarazi kuvuga ariko yarazi gukora haleluya Nubwo atarazi kuvuga neza ariko yarazi gukora mu yandi magambo uko imbaraga zawe zingana birahagije ukemerera Imana ikagukoresha muvuge ngo amen Mose ngo baramupinga arabwira ati njyewe iyampamagaye yabonye ko ndi uwo kwizerwa nikimenye imenye kugira ngo mumenye ko ariyo yampamagaye ndategetse aka kanya ubutaka ni bwasame bubamiri haba hari amakaro ntaco bimbwiye haba hari amapave yabasima ntaco bimbwiye aka kanya ni bwasame bubamiri bati sibyo byashoboka abisiraye bati nawe urakabije gose ubwe ibyo byashoboka ndashimira Imana ishigikira umuntu yahamagaye ntabwo Imana ihamagara abakomeye ahubwo ikomeza abo yahamagaye ako kanya ngo ubutaka burasama burabamira abisiraye bateye Mose we buryo urakaze urakaze rwose turakwemera Mose ati iyampamagaye ni ibanyemeje batoya mo nubwo tutayibona tukakubona turakwemera bamukomera amashi naba muretse gukoma amashi bamukomera amashi kumbi uko bari gukoma amashi bari kumukatishiriza itiki mwihutisha ngo Imana imwice
haranditse ngo icubahiro cyanjye sinzagiha undi. Abahanga bavuga ko Abisiraheli nibo bishe Mose. Muti gute? Muraza kubyumva neza. Amashi bamukomeye byatumye Imana irakara. Kabiri, undi munsi Abisiraheli bose batari komo. Kubera ko ari wowe uzamukaga ku musozi wenyine ukajya kuvugana n'Imana, umunsi umwe natwe wazatujyana, buri wese akajya kwibariza Imana ikibazo, tuzajya turagutuma natwe dufite umunwa. Mose ati mushaka ko tujyana mukajya kureba Imana, bati tuzagende. Mose ati nta kibazo, buri wese afata agapapuro yandikeho ibibazo bye, ubundi tuzinduke kare tuje kureba Imana, maze ubundi mwese muvugane nayo. Bati nta kibazo. Hanyuma buri wese azindukana agapapuro, baragengo bagera ku musozi, umurabyo burakwise ngo pa. Bati iyi nitambutse. Mose ati yo ntabwo yari yazi uyu ni umurabyo. Bati none ubwo niza biragenda bite? Mo wehuje uravugana nayo Imana yawe burgira akazi. Mo turakwemera. Bongera gukoma amashi. Ya Imana iti rero uyu Mose muretse. Aho kuja bamenya Imana iri muri Mose, baje bahagaciro Mose. Iramuhamagara iti ngwino duhurire ku musozi. Mose ahageze iramubwiye ati genda ujanire Yosuwa igitabo wehuze nkubwire. Mose aja guha Yosuwa igitabo, dore ko Yosuwa ari yari umweskoti wa Mose. Hanyuma Imana niyo yiyiciye Mose, inaramushingura n'igituro iragihisha. Bivuze ngo iki? Iyi Imana irashaka ko ibintu byose bikozwe bigaragaza amaboko yayo. Ntihagira umuntu ugaragara mbere y'Imana, ahubwo Imana ikagaragara mbere y'abantu. Siko mutanyumvise de ubanza munaniwe. Imana ibishaka ko igikoretse cyose bihesha icubahiro. Imana yacu ni Imana ifu. Uko waririmba ko, uko wabwiriza ko, uko wacuruza ko, irashaka ngo ibikoretse byo bibe ibyo kuyihesha icubahiro. Niyo mpamvu ubona umuntu ahagaze hano ati ndashimira Imana. Aho tantina tabaye, aho shangaza tabaye, Imana yarahabaye. Imana irashaka ko ibikozwe byose biyitirirwa. Muranyumvise? Hanyuma Mose Imana iramwiyicira, inaramushingura, igituro iragihisha. Iravuga iti kugira ngo Abisiraheli batazanakora ikosa bakaje baraja gusenga igituro cya Mose, cyangwa umwisiraheli yarwaza umwa aho kuja kwa muganga, aho kuja mu masengesho ngo abwire Imana ngo mana nge. Imana avuga ngo ashobora kuzagenda agatereka umwana ku gituro cya Mose, akavuga ngo Mose nkiriza umwana. N'igituro nacyo Imana iragihisha, ibwira Yosuwa ngo nona gendana n'Abisiraheli. Yosuwa ati kumaze kwica Mose se, ubu ngewe nzagukizwa n'iki? Mana iti humura turi kumwe, upfa guca bugufi akaba ari njye ushirwa hejuru. Yosuwa ati none si inkoni ko Mose ayitwaye bizagenda bite? Imana ibwira Yosuwa ngo ikibazo si inkoni, igikuru ni njye wari warahamagaye Mose. None se kumwisha inkoni nayo tukayibura, kandi Yorodani ikiri imbere, Yeriko ikiri imbere? Imana ibwira Yosuwa ijambo ryiza, iramubwira ngo Yosuwa we, uko nabanaga na Mose niko nzabana na Yosuwa. Ati none se ko nta nkoni ngo nzarambure hejuru ya Yorodani ku nyanja ko Mose yarambuye inkoni bizagenda bite? Imana iramubwira ngo humura, aho muzakandagira hose ndahaba. Ha! Yosuwa ati none ko nkiri muto bizagenda bite? Ko nge ntarinzi kwiyiriza ubusa ngo iminsi 40 irangire, bizagenda bite? Imana iramubwira ngo none ndatangira kugukuza mu maso y'Abisiraheli bose. Yosuwa ati none ko Mose yari yaramenyeye kugenda imbere y'Abisiraheli, ubu sinange w'umusirikare, kuko ngo aha yari afite inyenyeri ibiri. Mvuze ikinyaruhengeri. Yari afite inyenyeri, muravuga ngo nebyirira ebyiri niko muvuga. Haba umusirikare ufite inyenyeri ebyiri nzagenda imbere y'Abisiraheli. Imana iti cyo si ikibazo, Abisiraheli igihe tumaranye ntawe utazi yaja, tukabagenda imbere uzabagenda.
kurinda inyuma ndashimira imana heri go press ihamagaye umuntu imwereka nuko bizagenda mu yandi magambo uyu murimo n'uw'imana nta muntu n'umwe ushoboye ahubwo dushobozwa na nyirawo mwamukomera amashi yo kabyara Yosuwa ati none ko Mose yari yaramenye kugenda n'inkoni si iyi nkota ndayita Imana iti oya n'inkota nayo nyinyuriragamo ngakora inkota yigumane Yosuwa ati nta kibazo ngo baragenda bageze imbere gato nshaka kuvuga kuri Yeriko Yeriko ngo yari bari imbere ndashimira Imana igendana n'umuntu yahamagaye nubwo yari kwiri imbere nubwo yariko itwiteze ariko hari imana irusha yariko amaboko kandi ndashimira imana ko hagati yacu na yariko hahagaze marayika sikabantu batanyumvise di hagati y'umugenzi na yariko hahagaze marayika kandi uyu marayika arusha amaboko yariko uyu marayika yashobora kudushoboza kuhirika yariko ariko yariko ntiyahirika marayika muri uyu mugoroba nkuzaniye ubuhanuzi buvuze ngo nonaha marayika wawe araje yariko ngo bari bayiteze ibari imbere Yosuwa afashe inkota ari gutekereza uko biragenda sizi ukuntu agiye kubona ngo abona marayika Yosuwa ati ndagutema nje simeze nka Mose wagendanaga inkoni nje mfite inkota ati ngiye kugute ivuge cyangwa se nguteme marayika ati buretse Yosuwa ati nones uruwo mu bacu uruwo mu babisha bacu isobanura vuba marayika ati ntabwo ndi uwo mu banyu sindi nuwo mubabisha ahubwo nje nonaha kubera umugaba ingabo z'Uwiteka naringize ngo nkubwire ngo hari marayika uje nonaha mwakomera imana yacu amashi icyiza cya marayika yari kwikuri imbere iri inyuma ya marayika helaisen mu egres Hedi opisa igre mugihe wawe utashobora kuyihirika hari marayika uri hagati yawe na Yeriko icyawe ni ukwizera kabiri ni ugre kumvira gatatu ni uguhora utekereza ku by'Imana yagukoreye Yeriko ikuri imbere si ikibazo kuko mbere y'uko ubona Yeriko hari marayika uri imbere ya Yeriko abanyumvise mutere haleluya Yeriko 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 buri wese abafite Yeriko buri wese abafite Yeriko Yeriko iri imbere ya Nyirapasika nawe ufite iri imbere yawe naringize ngo nguhanurire muri uyu mugoroba wowe waje muri iki giterane wowe waje imbere y'ima ntiwongere kugira ubwoba ntiwongere guterwa ubwoba na Yeriko burya mbere y'uko ubona Yeriko hari marayika utari usobanukiwe ariko iri joro ngwifurije gusobanukirwa na marayika buri wese nahaguruke atere haleluya twakire marayika nje nona Yosuwa ngo ahita yikubita hasi hera Yeriko marayika ati humura nje kuba umugaba Yosuwa bari bafite amasezerano ndagutangariza ko isezerano ntirisaza imyaka yaba myinshi ariko isezerano Imana iraririnda kugeza ubwira isohoje iyi Imana yaguhaye amasezerano itandukanye na bashangazi batubesha itandukanye na ba onke batubesha iyi Imana ikomeza isezerano muririmbye aherutse kuririmba ngo ukomeza isezerano Imana ishimwe bari bafite amasezerano nubwo yariko yari imbere ariko bari bafite amasezerano Yosuwa yikubita hasi atangira kubaza Imana ati none biragenda bite Imana iti gahunda nukuzenguruka umva muroko Yosuwa yabwiye Abisirayeli ati rero ntimutinye Yeriko hari Imana yohereje marayika mbere y'uko Yeriko tuyibona ahubwo gahunda ni ukuzenguruka icyiza cya marayika akubwira gahunda y'urugendo icyiza cya marayika ni uguha gahunda y'urugendo
ukanyura habandi baguye ibyari bikwiteze bigasanga warasenze kubera ko ufite uzi gahunda y'urugendo uyu mugoroba Imana ikuzanire marayika marayika azarwana n'ibyo udashoboye kurwana nabyo azakuraho ibikwiteze aguhuza n'ibigutegereje bizima Imana ishimwe abwira abisiraheli Yosua arabwira atumva rero timutinye Yeriko Imana yohereje ikimara Yeriko imbaraga ahubwo gahunda ni ukuzenguruka umunsi wa mbere ngo barazenguruka umunsi wa kabiri barazenguruka bakabona Yeriko ntabwo iri kuva hino umunsi wa gatatu Yosua abwira Imana ati none Yeriko ko ndi kubona ntabuye riri kuvaho Imana iti wowe wireba nk'umuntu nge nkora nk'Imana Yeriko impamvu tari kubireba neza nuko nahereye muri fondasiyo naringize ngo nkubwire ngo Imana ntihera abantu bareba ahubwo ihera muri fondasiyo abantu bababona binyeganyega bakibwira ngo ntibirariduka abantu babona umusozi ukomeje kuhaba bakibwira ngo ndurabona inzira naho kumbe Imana yabihereye muri fondasiyo Sio, Imana ibihere muri fonda, sio, ibikuri imbere ibihere muri fonda. Marayika waje, marayika Imana iduha, atume bihera muri fonda, sio, ntabwo Imana ihera muri parafu. Abari hakurya bamenya ko Yeriko yawe igiye kuriduka. Ntabwo ihera mu madirisha, ahubwo ihera. Ariko ihere muri fonda, sio, cyangwa ibyihorere. Here muri fondasiyo here muri fondasiyo ihere muri fondasiyo abari hijya bibwira ngo umusozi urahari kandi umusozi uri mu nzira zo kuvaho abari hakujya ntibamenye ibyabaye nico gituma Imana ibihera hasi ikabihera mu mizi Yesu ashimwe ku munsi wa kane babona yari kuri kunyeganyega gake ku munsi wa gatanu ku munsi wa gatandatu ku munsi wa karindwi yari ko yikubita hasi abo turi kumwe mwamfasha mugakomera Imana yacu amashe mwayivugiriza impundu umaze igihe ufite ubwoba umaze igihe wihebye Imana yaraguhamagaye ariko muri uyu murimo duhuriramo n'ibigusha Imana yaraduhamagaye ariko hari ibiduca intege Imana yaraduhamagaye hari ibitwitambika ariko muri uyu mugoroba niwakire marayika agufashe muri uru rugendo yari kwikuri imbere riduse mu izina rya Yesu haguruka dusenge ibihere muri fondasiyo muri gufashwa ibihere muri fondasiyo abari hakurya bibwira ngo biriho kandi biri kuhava usiko mfashijwe di bibwira ngo biracyariho kandi biri kugira bite mureke tubwire Imana ngo marayika batwoherereje turamwake aje nonaha ntiyarahasanzwe umaze iminsi use ukibwira ngo Imana ntiyumvise kumbi marayika yaje haleluya wahuye n'ibiguca intege abadayimoni barwana buri munsi uko bwije n'uko buke ariko ndashimira Imana iturwanirira iyakurwaniriye cya gihe yakurinze guseba yakurinze kumwa aho yanyuze ukavuka izanyura n'ahandi beho muvuge ngo amen aho yanyuze ndugwe kwa muganga izahanyura kandi uzabaho keredu zayishura inzimana izayiguha aho Imana yanyura nta muntu n'umwe hafunga kandi Imana iyijihera muri fondasiyo mana turagushimiye Shoboza aba bantu gusenga ubudasiba. Shoboza aba bantu kukwizera. Shoboza aba bantu kukumvira. Shoboza aba bantu guhora bazirikana ineza yawe. Yeriko ntiyongere kudutera ubwoba. Yeriko mana twakiriye ko Yeriko itagihari turabyakiriye ko Yeriko itagihari kuko marayika aje nonaha Yeriko yatumaga abantu barara barira
yari kwatumaga tubura ibitotsi, twasinzira tukarota nabi. Turagushimiye ko marayika aje nonaha, turagushimiye ko marayika adushobaje muri uru rugendo. Ibyo ari byiteguye kuduca intege biramwaye, kuko dufite marayika, kandi uri kumwe na marayika yari kwirariduka. Imana ishimwe, dukomere Imana mashi, dukomere Imana yacu mashi, kuko yari ko iridutse. Imana irambwiye ngo ije gukomeza umuntu wese yahamagaye, kandi ibiduca intege kuko uru rugendo Imana iziko harimo byinshi bitwiteze. Ariko nimwumve ko Imana ivuze ibyiteguye kuduca intege, Imana ibica intege tutaracika intege. Imana iravuze ngo buri wese niyakire marayika uje nonaha, buri wese niyakire marayika uje nonaha. Mwiri teraniro hari abantu batari bagisenga nijoro, bashaka gusenga bagacika intege, ariko nimwakire marayika ubaha imbaraga zo gutuma mukomeza gusenga. Kandi uyu muntu ufite randevu yo kwa muganga, Imana irambwiye ngo ntagire ikibazo, kubera ko yarindiriye mu nzu y'Imana hari impapuro zitaye agaciro, Imana igatanga ubuzima. Haleluya! Imana itanze imibereho, nubwo Satani amaze iminsi afunze amayira, ariko Imana ifunguye inzira. Turagushimiye kubw'iki giterane ko yariko yari imbere ya buri wese iridutse. Turagushimiye kuduhaye marayika, kandi cyiza cya marayika ntatinya urugamba, ahubwo ashoboza umugenzi. Urakoze, tugukomeye mu mashi, twakira marayika, tukuvugirije impundu, urakabyara none n'iteka ryose. Amen.